tandukanye niyongera asubirane, ubwonko bwagize ikibazo nibwongere buterane, aya matwi atumvaga reka yongere yumve, aya maso atarebaga niyongera arebe, abarwaye mu magufa, abarwaye mu nyama, abababazwa mu ngingo, mu nteranyirizo z'amagufa, barwaye imigongo, ndabashengeye buri ndwara yose nikirira imbere yawe, nihabeho gukira muri aka kanya. Buri muntu wese wumvira isengesho aho rigera hose, reka habe igitangaza, ubuzima buhinduke, amateka ahinduke mu izina rya Yesu. Abari mu ngendo, abategura ingendo, nubabe hafi mu izina rya Yesu. Witeka nyir'ingabo, Witeka nyir'ibihe, lo emenirevo liyabande zoremeni rever totere yasik erevomenia litakande letesi yarava lo menite siri la bimola sisi yarava lo tekele boli yabande manderebo. Haleluya bene data, nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya wo muri Yesu Biremera TV. Twongeye gushima Imana ko Imana iduhaye uyu mwanya. Ndabashuje mwese aho muri mu mpande enye z'isi, mu bihugu bitandukanye. Uwiteka Imana akomeze kubana namwe. Uyu mwanya rero umwuka w'Imana yangendereye, niyumvamo ko tugomba gukorana isengesho. Wowe ugiye gukurikirira isengesho, wowe ugiye kuryumva, ndazi ko rigiye gukora ibintu byinshi mu buzima bwacu, rigiye guhindura ibintu byinshi mu buzima bwawe, mu mibereho yawe, amateka barahinduka. Nkuko tubona ijambo ry'Imana ahangaha muri Matayo ibice 7 guhera ku murongo wa 7 kugeza ku wa 12, haravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Ngo kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Ngo mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye, cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka? Ngo kuko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, none se wo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye? Nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko mubigirira namwe. Ngo kuko muba ariko mubibagirira namwe, kuko ayo ariyo mategeko n'ibyahanuwe. Imana ishimwe cyane. Nkuko mwumvisha aya magambo, Matayo 7:7, musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Imana yavuganye nanjye muri ubu buryo, imbwira ko ngomba gukora isengesho, tugomba gusengana Imana. Wowe urimo kunyumva, wowe ukurikiye uyu mwanya, reka nkubwire ngo hari ikibazo ufite icyo ari cyo cyose. Ahari nge ntago nakivizo nkuko kiri, ariko umwuka wera aragikoraho kubw'uyu mwanya. Tugiye gusenga Imana, tugiye kwegerana n'Imana, tugiye kubana n'Imana, kandi tugiye kuvugana n'Imana muri uyu mwanya. Reka duce bugufi dusenga Imana. Mana yo mu ijuru, Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Imana iriho, Imana yahozeho, Imana izahoraho, ise w'umwami wacu Yesu Kristo. Wowe ukinga ntihagire ukingura, wakingura ntihagire ubasha gukinga. Intare yo mu muryango wa Yuda, igishyitsi cya Dawidi, ubwugamo bw'umugaru, isambi itarumba, nyir'ingabo nyir'ibihe, nyemerera muri uyu mwanya wongere wumve gusenga kwanjye no kwinginga kwanjye. Nje imbere yawe, nzanye n'ubwoko bwawe bw'u Rwanda, nzanye n'ubwoko bwawe bw'Abanyafurika, nzanye n'ubwoko bwawe buri kuri iyi si, abantu bawe, inshuti, abavandimwe, umuryango. Ndakwinginze muri uyu mwanya kugira ngo ubanze ugirire imbabazi abantu bawe, ubabarire abantu bawe aho bari hirya no hino, buri muntu wese aho ari. Umubabarire mwami, umubabarire gukiranirwa uko ariko kose, abagendeye mu byaha ibyo ari byo byose.
byaba ibyo kutizera, byaba iby'uburangare, ibyaha iby'ubusambanyi, iby'ubusinzi, iby'ubujura, ibyaha bitandukanye, ubwicanyi, ababinyuzemo bose turabasabira imbabazi. Duhagararanye na Nehemiya, duhamagaranye na Daniyeli, duhagararanye n'abatubanjirije bagiye basabira imiryango yabo n'ibihugu byabo imbabazi. Ndagusabye nyemerera buri muntu wese aho ari hose umugirire imbabazi muri uyu mwanya. Nuko Nyiringabo Nyiribihe, wowe uriho wahozeho kandi uzahoraho, wowe wahanze ibiriho n'ibizabaho, wowe ushobora byose, nyemerera utubabarire, ubabarire itorero ryawe, ubabarire abantu bawe ku rwego rw'isi. Duciye bugufi kugira ngo ubabarire. Nuko rero Nyiringabo, muri aka kanya muri uyu mwanya, nyemerera nongere ngusabe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nkwinginge kubw'abantu bafite ibyifuzo bitandukanye. Hari abantu bafite ibyifuzo bitandukanye hirya no hino ku rwego rw'isi. Ndabashengeye Mana. Hari abana, urubyiruko ruri ku mashuri batafite amaminerivare, batizeye naho bazazikura. Ndabashengeye kugira ngo babone support mu izina rya Yesu, bakingurirwe imiryango. Ndasengera ababyeyi bafite imiryango, bafite abana ariko badafite ibyo kubagaburira. Ndabingingiye kugira ngo batabarwe nawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka Imana ishobora byose, muri aka kanya ndaje kugira ngo wongere utabare imiryango mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bize bakarangiza amashuri bakaba barabuze akazi hashize iminsi myinshi, barabitse amadiplome. Mwami, ndabingingiye kugira ngo babone akazi. Abakoraga bakirukanwa bagasezererwa, akazi kakarangira, ndabasengeye kugira ngo bagirire imbabazi, ubagirire ibambe mu izina rya Yesu. Bongere basubire mu mirimo, basubire mu kazi. Nubaremera amashimwe. Abacikirije amashuri bari biteguye gukomeza kwiga, ndabasengeye bongere basubire mu mashuri yabo mu izina rya. Abantu bakoreraga abandi hakazamo ibibazo, hakazamo ingorane, abirukanwe mu kazi, ndabasengeye reka bongere basubire mu kazi, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mwami, abantu bari bafite imishinga bikorera ku giti cyabo, ariko Satani yarabateye, yarabarwanyije, imishinga yabo igenda nabi, yindi irahagarara, yindi irahomba. Ndabingingiye kubw'imbabazi zawe, kubw'urukundo rw'Imana, ngo batabare, ubarengere, ubabere igisubizo. Uwiteka, murengeze ubugingo bwacu, imbaraga zacu, ubwugamo bwacu, gitare cy'amahanga. Ndasenze kubw'abantu bafite imanza, ndabingingiye kubw'imbabazi z'Imana, nuhagarare mu manza zabo, nubaburanize, zirangizwe nawe, zikemurwe nawe. Ndasenze kubw'abantu Mwami bahora bazi imbere yawe bakeneye kwihana no kumaramaza ariko bikabananira. Abakristo bananiwe mu rugendo, ubatabara, ubarengere mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bafite induru mu mirimo, mu kazi bakora, bari mu ntambara, bari mu byago, bari mu makuba, Mwami, ndabingingiye Papa, nubatabare, nubarengere, nubarwanirire. Abantu bari mu nzangano, mu miryango, mu ngo zabo bahanganye, bari mu marozi, mu kurogana, ndabasengeye iyo myuka ishe, ikongoke, itsindwe mu izina rya Yesu. Muri aka kanya ndirukana umwuka w'abarozi, umwuka w'abapfumu, wa nyabingi, w'ibitego, w'amagini, w'ubumaji, katika jina la Yesu Kristo. Ndirukana imbaraga zose za karande, imikorere yo mu isi y'umwijima, ndayicyashye mpagaze mu cyubahiro cy'Imana no mu mbaraga z'Imana no mu maraso ya Yesu Kristo, kugira ngo icyubahiro cye kigote abantu bawe Mana, nubatabare, nubarengere. Mwami, ndakwereka abasore babaye ibirara bananiranye mu izina rya Yesu. Ababyeyi babo bararira amanywa na nijoro, abakobwa Mwami nabo babaye gutyo, ndabasengera aho bari hose, bafatwe n'imbaraga z'Imana, bafatwe n'icyubahiro cy'Imana, bafatwe n'ubwiza bw'Imana, bahinduke mu izina rya Yesu. Imitima yabo nigaruke, abarozwe barogorwe, abazinzwe bazingurwe, abakagiye ibikagiro biveho mu izina rya Yesu. Mana, ndasenze muri aka kanya, ndakwereka Data wa twese uri mu
ijuru, kugira ngo wongere utabare ingo zibanye nabi, bagabo n'abagore bahanganye, barimo gucana inyuma, barimo guhangana barwana, abandi baribana imitungo, umwe yiba mugenzi undi yiba mugenzi we, barasahura urugo, umwe agasahura ukwe n'undi agasahura ukwe. Ndabashengeye mwami nubatabare, mwami nubarengere, mwami nubarwanirire, abananiwe gutahiriza umugozi umwe ndabingingiye kubw'imbabazi z'Imana. Muri aka kanya ndasengera abagore batabana n'abagabo bakiri bato, mwami nubatabare bongere bubaka ingo. Ndasengera abafiyemeri, ndasengera abapfakazi mu izina rya Yesu. Ndasengera abagabo abapfushije abagore, abatandukanye n'abagabo, ababuze amajya n'amaza, ndabashengeye mu izina rya Yesu. Nubaruhure, nubatabare, nubarwanirire. Ndasengera abapfakazi bakuze, abakecuru, ndabingingiye nubabe hafi. Wavuze kuri umugabo w'abapfakazi ukaba se w'imfubyi, ndabazamuye mu maboko yawe, ndabazamuye mu bwiza bwawe. Mwami ndakwinginze, ndabakweretse papari, imfubyi zitagira kirengera, batagira babitaho, bamwe babuze iyo bajya niyo bava, ndabakweretse Uwiteka nubatabare. Ndakwereka indaya zabigize umwuga, izo ziba hirya no hino zirara amajoro, nuzitabare. Ndakwereka abajura, nubatabare. Ndakwereka abicanyi, nubatabare. Imitwe y'iterabwoba nuyikureho mu izina rya Yesu. Mwami ndasenze muri aka kanya, ndirukana imyuka y'impanuka, ndirukana impfu zitunguranye, abadayimoni batega abantu, bakoresha impanuka amamodoka, indege, amato, abo turabirukanye katika jina la Yesu Kristo. Mwami Imana nyiringabo nyiribihe, muri aka kanya ndasenze mwami wanjye kubw'abantu ba mu bihugu bitari ibyabo, nubahereye umutekano, nubabera uburinzi, nubabera igisubizo mu izina rya Yesu. Mwami abakeneye amadokima, abayabuze, nubabe hafi, nubabera igisubizo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana ndagusabye nukora imirimo n'ibitangaza, bantu bakeneye amazu, bantu batangiye kubaka maze agahera mu nyubako, turayashengeye mu izina rya Yesu. Nubabe hafi, nubabera igisubizo. Uwiteka Imana iri mu ijuru, ndakwinginze papari wanjye, ndakwinginze murengezi w'ubugingo, ndakwereka abarwayi, bantu barwaye diabeti, abarwaye kanseri, abarwaye sida, abarwaye bifu, abarwaye imyijima za presha, abarwaye mu mitsi, abarwaye imitwe, abarwaye mu maraso, abarwaye mu magufa, abarwaye mu nyama, abababazwa mu ngingo, mu nteranyirizo z'amagufa, barwaye imigongo, ndabashengeye. Buri ndwara yose nikirira imbere yawe, nihabeho gukira muri aka kanya. Buri muntu wese wumvira isengesho aho rigera hose, reka habe igitangaza, ubuzima buhinduke, amateka ahinduke mu izina rya Yesu. Abari mu ngendo, abategura ingendo, nubabe hafi mu izina rya Yesu. Witeka nyir'ingabo, Witeka nyir'ibihe, lo emenirevo liyabande zoremeni rever totere yasik erevomenia litakande letesi yarava lo menite siri la bimola sisi yarava lo tekele boli yabande manderebo lo teke yababashaka litekele boli yabasheke lo menirevo liyabande manderebo sheke litaka yababashekelebo oli yababashande manderebo sheke. Nuko Uwiteka nyir'ingabo nyir'ibihe, mu izina rya Yesu ndasengera ubuyobozi, ndasengera abayobozi kuva ku nzego zo hasi kugeza ku nzego zo hejuru mu bihugu bitandukanye. Mu izina rya Yesu ndirukana indwara z'ibyorezo, mu izina rya Yesu turazinaniza, turazikuza amaraso ya Yesu, turazikuza urusika rw'Imana mu izina rya Yesu. Mbaraga z'ijuru, mbaraga z'amaraso ya Kristo Yesu, rukundo rw'Imana, mbaraga z'umwuka wera, reka zihindure byitwa ko bidahinduka, byitwa ko bidashoboka, reka bishoboke, reka bishoboke. Uwiteka nyir'ingabo, Uwiteka nyir'ibihe, nuhindura ibihe. Turashenje kubw'umugabane wa Afurika, kubw'abanyafurika, turabashengeye kubw'Uburayi, kubw'Abanyamerika, turashenje mu izina rya Yesu, kubw'Ubushinwa, kubw'Abahinde, kubw'Australia, kubw'Abadage, kubw'Ubwongereza,
Ubwongereza, Ubufaransa, Ubuyapani, turashenje kubwa Koreya, turashenje kubw'imigabane yose igize iyi si, aho ibyigomeke biri nubisangeyo, aho ababuzwa amahoro nuhasange, aharimo gukorerwa ibyica abantu nubikureho katika jina la Yesu Kristo. Mana turagusaba inkingo zo mu maraso ya Kristo Yesu z'umwuka wera kugira ngo zibe mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu bihe byacu, mu gihe cyacu katika jina la Yesu. Turahamagara Imana Data, turahamagara Imana Mwana, Imana Data n'Umwana n'Umwuka wera, reka bigaragare ku rwego rw'isi mu izina rya Yesu. Ndasengera itorero, ndasengera umurimo w'Imana, ndasengera abanyamadini, ndasengera amadini, abayayobora, abakomite, intambara zivemo, kurwana bivemo, amashyara avemo, inzangano zivemo, gukunda ubutunzi biveho mu izina rya Yesu. Ibyo Satani abateza, ibyubahiro byose reka bikurweho katika jina la Yesu. Umwuka ubuza insengero gukora, umwuka ubuza abasenga gusenga, uwo mwuka turawirukana. Turahamagara Imana Data, turahamagara Imana Mwana, turahamagara Imana Roho Mutagatifu katika jina la Yesu Kristo. Mana nukora imirimo n'ibitangaza, turashenze Mwami wanjye kubw'amaministeri ya evangelization ku rwego rw'isi, nuyashyigikire, nuyabera inkunga, nuyabera igisubizo mu izina rya Yesu. Abasenza aho bari hose, turasengera amakorari, turasengera abanyamasengesho, turasengera abadiakoni, turasengera abaprotokole, turasenze Mwami wanjye, turasenze Mwami kubw'abakizwa, turasenze Uwiteka kubw'abakuru b'amatorero, turasenze Mwami kubw'abayoboke mu izina rya Yesu aho bari hose. Turabingingiye Mwami, abacitse intege nubabyutse mu murimo, abari baravuyemo nubagarure mu izina rya Yesu. Turirukana iterabwoba ryose rya Satani, ndirukana inzozi mbi, ndirukana ibitero byo mu nzozi, ibiniga abantu, ibitwikira abantu, ibibica katika jina la Yesu. Muna karota yapfuye ariko agakanguka ari muzima, turashenze abantu barara barya inyama, barya ibijumba, bahingishwa, abazererezwa mu birere, turabashengeye mu izina rya Yesu. Abatwarwa mu mazi nijoro, turabashengeye. Abarara barya inyama, turabashengeye. Abarana na bene wabo bapfuye, turabashengeye. Ndirukana iyo myuka iterera abantu mu nzozi, kabatera nijoro mu izina rya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Lo emenire voli yabande mandere boshekerebo lita kaya babasheke lo menire vere sirizo bleri paini. Uwiteka Nyiringabo Nyiribihe, ndirukana imyuka ya karande, ndirukana imyuka y'amajini, ndirukana imyuka y'ubumaji, ndirukana nyabingi n'ibitega, ndirukana abazimu bapfuye zabiheko, ndazisenya, ndazisenyera katika jina la Yesu Kristo. Ndahamagara Imana iri mu ijuru, ndahamagara Umukiza, umutabazi, umurengezi mu izina rya Yesu. Namanuka tabare, namanuka rwana urugamba, namanuka hindura ibintu. Uwiteka ndakwinginze, abo bantu bararabarira, abo bantu bararabarira, bararabitse imitima, uwo muntu wabuze ibitotsi, uwo muntu wabuze apeti, ndamushengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasengera abantu batwite, abadamu batwite bafite abagabo, ndasengera n'abadafite abagabo babuze uko babyitwaramo, bana batwariye indi wabo, ndabasengeye mu izina rya Yesu. Nubatabare, nubarengere, nubarwanirire, nubiyereke nk'Imana katika jina la Yesu Kristo. Ndasenze muri aka kanya, imbaraga z'Imana, imbabazi z'Imana, urukundo rw'Imana nirugaragare ku bantu b'Imana, nirugaragare ku bantu b'Imana, nibarengerwe, nibatabare mu izina rya Yesu. Bantu babuze imbyaro, bantu bashakanye bakabura urubyaro, ndabashengeye aho bari hose, nibakira ibitangaza, nibakira igitangaza mu buzima bwabo, mu mibereho yabo mu izina rya Yesu. Ndahamagara Imana Data, ndahamagara Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Bantu barwaye imyaka myinshi, bantu barwaye ibihe birebire, abo ndabashengeye, ndabazamuye, ndabazamuye ku ntebe y'Imana
bw'Imana, mu bwiza bw'Imana, mu cyubahiro cy'Imana. Amagufa yatandukanye niyongera asubirane, ubwonko bwagize ikibazo nibwongere buterane, aya matwi atumvaga reka yongere yumve, aya maso atarebaga niyongera arebe, mu izina rya Yesu. Burwayi bw'amenyo ndabushengeye reka buveho mu izina rya Yesu. Ndashengera iyi nda y'uyu muntu, ndayishengeye ibohoke katika jina la Yesu. Abarwaye indwara zo mu myanya ndangabitsina, myanya y'ibanga, y'ubwiherero, haba inyuma haba imbere, ndahashengeye, haba hasi ndahashengeye, ahariho hose ndashenze muri aka kanya. Buri muntu muri uyu mwanya niyakira igitangaza. Wajyaga wumva amajwi amugendaho, amugenda inyuma, amuvugiramo, amutera ubwoba, ndamushengeye katika jina la Yesu. Ndirukana amakorotire y'abazimu yarakorotiriye abantu, terabwoba riva kuri Satani ndarihagaritse, ndaryirukanye katika jina la Yesu Kristo. Lotere boli mashande manderebo, liya baba shekere boli taya bande manderebo. Ndasenze kubw'abacuruzi, ndasenze kubw'abantu bibwe, ibyo bibwe nibigaruke, nubavunjire nubakubire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka Nyiringabo nyiribihe, ndakwinginze mwami wanjye kugira ngo wongere ukore imirimo n'ibitangaza, wigaragaze nk'Imana, uvuge bibutegeke bikomere, uganze kandi utsinde. Ndaguhamagaye mwami wanjye, bantu barwaye bari mu bitaro ndetse n'ababarwaje, nubiyereke nk'Imana, nuhindura amateka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Liya bande manderebo shekerebo, oliya babashaka liya bashande lomenire vere sirizo breri paini, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Zina rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Imana iriho yahoze izahoraho, ise w'umwami wacu Yesu Kristo. Wowe ukinga ntihagire ukingura, wakingura ntihagire ubasha gukinga, wowe umenya ibitamenyekana, intare yo mu muryango wa Yuda, ishyamba itarumba, ubwugamo bw'umugari, igishyitsi cya Dawidi, inyenyeri yaka yo mu ruturuturu. Ndaguhamagaye papari wanjye muri aka kanya, ndaguhamagaye nubera igisubiza abantu, nubera igisubiza abantu. Uyu muntu ufite kanseri y'ikibyimba ndamushengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu muntu ufite uburwayi bw'umugongo wagudutse ndamushengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu muntu urwaye indwara yo kuva ndamushengeye mu izina rya Yesu. Abarwaye hypertension ndabashengeye mu izina rya Yesu, zo ndwara ngo zikire katika jina la Yesu. Uyu muntu urwaye mu mara ndamushengeye, uyu muntu urwaye igifu ndamushengeye mu izina rya Yesu. Uyu muntu wabuze apeti, wananiwe kurya, ndamushengeye, numurengere n'umutabare, numwiyereke nk'Imana, nuvuge bibe, nutegeke bikomere, nuganze nutsinde katika jina la Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu, zina rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Aya matwi yazibye nazibuke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndashenze muri aka kanya uyu muntu wagize ikibazo cy'uburemba, uyu muntu wangijwe n'isi y'umwijima, ndamushengeye niyakire gukira, niyakire kuba muzima. Uyu muntu mu izina rya Yesu ufitanye ikibazo n'umutware, ndamushengeye kugira ngo umutabare nk'Imana, mwiyereke nk'Imana. Bantu bafunze ndabashengeye, ari abafungiye ahazwi n'ahatazwi, ari abazwi n'abatazwi, ndabashengeye mu izina rya Yesu. Nibatabarwe, nibafungurwe. Bantu barozwe, bantu bari mu myuka mibi, ndabashengeye katika jina la Yesu Kristo. Lomenire voli yabande manderebo, lotekere vere sirizo breri paini, liyabande mandere vere sirizo breri paini. Uwiteka Nyiringabo, ndakwinginze papari kugira ngo ubere igisubiza abantu bawe aho bari hose. Ndabashengeye kugira ngo icyuro cye kibagote, ubwiza bwe bubazenguruke. Mana mvuze bikeya, ibyinshi ubikorere kwiyubahisha, kandi bikwiriye ubikore. Bantu bose bampaye ibyifuzo Mana, urabizi mwami wanjye yuko mpora mbakwereka amanywa na nijoro, n'ubu nongeye kubakwereka Mana mu izina rya Yesu. Bantu bose mwami, ndagusaba amashimwe yabo yo gushima bavuga ibyo wabakoreye, kandi nizeye ko utabaye buri muntu, buri umwe
umwe bitewe n'ikibazo cye n'icyifuzo cye akaba agiye kubona igisubizo, maze tukazagushimana tuvuga imirimo n'ibitangaza wakoze. Urakoze rero, urakoze kuko unyumvise, urakoze kuko wambonye, urakoze mwami kuko wampaye uyu mwanya. Icyubahiro n'igihabwe wowe, mbisabye Uwiteka Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Bene data, Imana ibaha umugisha. Murakoze gusengana nanjye no gukomezanya nanjye. Ushobora gukora share, ushobora gukora sub, isengesho rikagera hose, rikagera ku bantu benshi batandukanye aho bari hose. Imana yiteguye kurwanira buri muntu wese uri imbere yayo, kandi ndababwira ngo akaga ni kenshi, amakuba ni menshi, ibibazo ni byinshi kuri iyi si, ariko abari mu Mana bazakomeza kurindwa kubera imbaraga z'Imana. Imana nibaha umugisha, Imana nibabera igisubizo, kandi ufite ubushake bwo gushyigikira umurimo w'Imana, nimero ibaho kuri ekara murayibona, ni ya yindi ni 0788 5 7 8 7, murayireba aho ngaho. Ikindi ukeneye gusengerwa by'umwihariko ni Imana yaduhamagariye, urashobora kuduhamagara, urashobora kutwandikira, nta kibazo. Ufite umurwayi ushaka gusobanuza inzozi, ibintu bidasobanutse ibyo ari byo byose uko byaba bimeze kose, tubwira tugafatanya, tugafatikanya. Nicyo abagenzi baberaho, ducishijwe bugufi n'Imana kugira ngo tugufashe. Bibiliya niko ivuga, Pawulo yandika aravuze ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ngo bisa naho Imana itwingingira mu bari mu isi, batwingingiramo. Rero nicyo yaduhamagariye ni ukugira ngo dufatanye, buri muntu wese akora icyo ashoboye. Rero natwe icyo dushoboye ni ukuvuga ubutumwa, ni ukubafasha mu kubasengera, mu kubasobanurira ibyo bidasobanutse. Hari igihe umuntu arota ibintu ntamenye ibyo ari byo. Hari igihe no ku bwa Daniyeli byabayeho, umwami arota, no ku bwa Yosefu byabayeho, murabizi. Niyo mpamvu n'Imana iba yaradushyiriyeho ukamenya ibi bintu ni ibiki, impamvu yabyo ni iyihe. Rero uhawe karibu, amarembo arakinguye. Reka mbabwire ngo shalom, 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 nimugire amahoro y'Imana.